Good evening, beautiful people. Ni Blaze and ni Jacobi. Nanga tuli chipi kujazao the play kuruma musi. Akabaru musio kwa gata tu musi mana. Remnyango tukishime ndetse tunezeru. Anga urahamenyera byinshi cyane doreko abantu benshi babiriwe n'undi batubaza ibintu bijyanye n'umustar turi gacira uno munsi ese amarushanwa byagenze gute cyane ko twa twashyizeho post ku mbuga zitandukanye nkoranyambaga abantu bose bajyana bose bashakishe kabisa bamenye kare twa duherereye arabagiye bavuga ngo wey meze neza uno munsi uno munsi wambaye neza byatari mijana se bro kandi ibiceri nabyo nyigira ariko ndagwereza inoti ni dusohoka nago nakwerekana amafaranga none ako kutuma abantu nyine batekereza kwa ibindi bintu ariko ndinda kurwanaho ntakundi urakoze reka mukwiye ko dufite trésor kubanga bw'ibyuma hanga ari kudufasha amajwi n'amashusho bigende neza ndetse mubwiye ko n'umunsi dufite ari insano ari insano numwe mu bakobwa bagiye mu marushanwa akomeye ndetse bakanitwara neza dore ko turi buze kubireba mu kanya gatoya nitumara kumwakira ndetse kanababwira byinshi bijyanye na carrière akanatwereka na zimwe mu ndirimbo nshyashya afite dore kandi bahanzi babuze ukuntu bakora videos ariko banza nawe yarayibitsa ahantu turaza kubimubaza naraza kubivuga byose neza nakarimbo keza cyane kanaryoshye karyoheye amatwi ndetse n'abantu bakunda kuba bibereye mu rugo banywa kanu banabyina ni fresh cyane kabisa Jacobi reka twihute cyane tuze twakira Alinsano umwe mu bakobwa bacu twifitiye mu gihugu ashobora kurimba mu ndimi zirenze eshatu Swahili, Icyongereza, Français, Ikinyarwanda. N'izindi tutazi. Wabona na Spanish yaririmbamo. Ibi byose turaza kubimenya. Ushaka hagataho abantu bagerageza bashaka kugira icyo wamubaza ushobora kutwandikira ubutumwa bugufi kuri 0786 6 6 8 5 amazeratatu ubundi haba se arebyo nimero kuri screen ya. Haba kuri WhatsApp cyangwa se message isanzwe ubundi ukatubiba ukamubaza icyo ushaka kumenya kuri bisa reka nkwibutse kare ari the play ukurikiye turaje mukanya gatoya duhita tukwakira umutumirwa wacu w'umunsi trésor turagarutse vuba vuba nakubwiye nago dutinda tuzanye Alinsano umwe mu bakobwa babikora neza ariko aratangira bikora nyine mu buryo bwe ari ukunijwi rye rimeze ukuntu ndetse noneho abumvishe kari we nyawe kabisa umaze kuririmba Aline twagiye nzabakunda kugeza umutima wanjye uhagaze Kandi niba nyuma y'ubuzima hari urukundo gakomeza Nzabakunda kugeza umutima wanjye uhagaze Kandi niba nyuma y'ubuzima hari urukundo gakomeza Jacobi, kuba speechless bigenze bi. Full stop. Jacobi, ko numva impano y'abandi ari kirimira kurya. Kari bicanye ari insana. Umeze neza. Umugore wambaye neza naweze nibwira Jacobi none ndabona abantu je hari ahantu wamukojeje uri. Ntubizi uko mise vuga zavuga ndayamanitse. Uze kumugira inama ahantu shopping yakorewe. Nako niba ari no hanze nacyo mubwire. Umuntu wa mbere ko kunda abantu bagiye batubwira ngo shuge ngo nibiki mu wa mbere ari bubwire ni njyewe kabisa Aline wenda reka dore kuri shuge inkweto yawe yaraguhenze byatari niwe mukobwa kabisa uje muri show wambaye Timberland meze gutya ndetse byatuma tunavuga ibintu byinshi amafaranga range angana gute Timberland se simu sikuno zigura ntabwo ziyenze sinagara amadolari 100 oh yeah Oya range hagati ya 50 na 20 na 20 ble na 20 oya reka none se kama ji yambara gakwita ku 25 ari kibazo ni kuvuga unyine ariko nari mubajije naho hagati Aline biteze urugendo rw'umuziki urabukomeje nyuma yuko wari wavuye aho dusezeranije ibikorwa turabibura harabibuze ariko wayisugenda ndabyibuka wayisugenda kuko waherukaga hano ufite indirimbo nshyashya ubuhise udukwepa sinza ahantu wagiye reka noneho duhite twirukansa ibintu bitewe n'uko kenshi usanga abantu benshi bibaza Alinsano ari hehe iyi minsi ahugiye mu biki ndetse ukareba ugasanga niba koko umuziki w'iki gihe abahanzi badukwepa biba bigaragara ko
igikorwa niba utubwite mu mezi atatu arabahanzi baje tubwira mu mezi atatu byajemo kubita indirimbo danje akagukubita umwaka ubwo noneho yaranagiye nana competition imwe arimo ariko twaje kubimenya reka duhite tujya ku reka tonze turaka ka video kwanza kuko ahanini music yawe abantu bamaze kuyimenya reka turebe ka video gato Trezor yadufasha turi kuvuga yagiye aho wari waburiye noneho aho ngano turi bumenye neza koko niba cyangwa banza havugeho nyuma abantu baze bari ko byagifashe ari insana The Voice Africa ni amwe mu marushanwa akomeye ari akuriye na za Tasca Project Fame n'ibiki byose wani irushanwa rikomeye cyane warigezemo gute byagenze gute kugira uje muri rya rushanwa dore ko ubushize utanatubwiyeho ku bintu by'ahantu zajya cyangwa ibikorwa bya biri ubushize ntabwo nari nemerewe kubivugaho byagombaga kubibanga so baramamagaye barambira rero hari irushanwa ryitwa The Voice barashaka ku Rwanda noneho rwitabira so bambwiye ko uri mu banyarwanda bashobora guhagarara Rwanda mu kuririmba so rero turashaka gufata video uririmba ukayohereza tukareba ko wajya nawe kwitabira iryo rushanwa niko kwifata rero haza gucamo ibindi bintu byinshi mfata indi n'iki byose bagera aho biremera so rero nibwo bahise badutangariza ko njyewe n'abandi banyarwanda batanu tuzajya muri South Africa gukomeza irushanwa rya The Voice Africa Francophone kabisa senda byibutse kuko iyo nkuru nigeze kuyumva nta nubwo bari batangaje amazina baravuze ngo abanyarwanda batanu beme bagiye guhagararira u Rwanda muri South Africa kibazaga ngo abantu bazaba ari bande narabasabye ntibankire kuko yako iyo baramuka bankizemo itegeko rya mbere nari kuba ngiyishe ry'uko utagomba kubivuga bitaraba so rero kubwa ibyago hari abana twa turi kumwe turifotora turi ku kibuga cy'indege barapostinga apostinze rero hari abanyamakuru bamwe n'abamwe bahisambira uragiye hehe utubwiye iki cyose kumba abana baciye inyuma barabivuga gisina bimenya ndabwira nti ntano ngiye murambeshyera njyewe ndi i Kigali tubwize ukuri uragiye ndavuga wapi ntabwo ngiye kuko iyo mbabwira ngo ndagiye byari kuba ngombwa ko mbabwira so finalement nyine ndanza kubaza kumfata ndababwira ariko ntimunkiremo ndabasabye pe niyihe challenge hariya irira rushanwa riranakomeye wenda niyo mpamvu nasabaga Trezor turebe ukuntu twakora nkaho twarebaho gato ya kuri highlights turebe uburyo witwayemo ndetse n'ibindi kugira ngo n'abanyarwanda babone ukuntu audience yari imeze aba judge ukuntu bari bahagaze bityo biratuma wenda banarushaho kugira idea y'ibintu turi kuvuga The Voice ni iki ni byinshi uri bunatubwireho kuri irira rushanwa ubundi tuze ku nkuru nyamukuru noneho uyu munsi y'ibintu birimo amabara menshi ariko byiza reka tugende Trezor turako ka video tugaruke bita tuganira na Sano Aline ngira ngo amaso yawe yabonye ubonye uburyo byari byifashe cyangwa se bisanwa ari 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 mbonye abonye abandi ngira kinzi ubara n'abanyarwanda cyangwa nabo mu Rwanda oya oya nabo yarabonye ngo ngira kinzi mbonye ngira ngo ari muri stage yawe imeze gutyo no wabonye ngo ngira ngo wagira ngo wari nibye nko mu rundo cyangwa se ari ari byari byari bimeze gutyo feeling cyo stage cyane mu buryo nyine bwa danje tu ku buryo utaba tranquille ahantu wari uri wumvaga nta nubwo nari nariye sinari naryamye bari bampaye imiti ndusha imbaraga ituma nikubita hasi ikagituma ngira isereri uriya munsi mwari abantu batandatu babiri kuri babiri umusore mwahuye waramutsinze ntabwo navuga ngo naramutsinze kuko nawe yararenze pe yakoze neza cyane so wenda hari nk'ibintu bimwe na bimwe coach wamisemo yagiye agendera hari ku mu by'ukuri ntabwo nabyita kumutsinda kuko nawe urebye performance wabona ko ari umuhanga cyane Aline rira rushanwa abantu bahoze bambaza nyine ryabereye hehe ese ayo mahanga wagiyemo ni mu Bwongereza ni hehe wagiye kuko abantu ntabwo babyumva neza uburyo nyine
abantu bagiye hanze biri ari nibanga buriya nk'abantu bagiye muri Task Project Fame byari bizwi twe tubizi ko tugomba no kubarwanaho tukanabatora ariko mwebwe mwagiye bucece ebana tujye kumva twumva ngo abantu ngo hari rushanwa riri kuba ndabumva ni byari rumaze tutaramenya neza niba ari byo byabereye hehe mu uhe mugi eh ya byabereye muri Afrika y'Epfo mu mugi wa Johannesburg impamvu byabaye ibanga ntago nyizi pe kuko yari imwe mu bategeko batubwira ngo ntago wemerewe kubivuga bitarasohoka ntago wemerewe kubipostinga ku social media yawe ariko impamvu nuko yako nubundi ino level ntago twe dukeneye abantu badutora ahantu dukeneye abadutora ni aho tuzakomeza kuri semifinale ari naho nyine urumva ndi kubitangaza n'injya no gusubira ari noneho tuzabisakuza cyane kugira ngo abanyarwanda banguha amajwi n'iki bivuga ngo irushanwa rirakomeye ubu wamaze gutambuka uri mu bantu bemerewe gukomeza irushanwa urikumva ni amahirwe bana kongs kabisa nuko tutememba nguhaye nyine zaba ryari byagomba kuba mu kwezi kwa kane ariko kubera covid byarivanze so ni bishobora kuzaba online tukabikora nyine via internet cyangwa se tukarindira covid karangira ntacyo ibyo ari byo byose tuzatora ubutumwa natangiye kubona bwinshi cyane ureba Aline nta kibazo Aline iri rushanwa cyangwa se ubonye rihagaze hari abantu reka tubigereranye n'ubukwe we wari ufite uzi ko ibantu ugomba gukora ubukwe wahise wumva se umeze gute ngo wowe muri wowe waravuze se ibintu bibi barabihagaritse kandi wari uzi wari uri muri mudu nkibona covid navuze nti sha nta kundi nyine nkayavuga abantu bambare mu kwa kane bikazagera byashize imana bari aho nyine buriya byose bibakubwa impamvu z'imana narababaye ariko tuze ko atari njye njyenyine ngaho utekereza abantu babishoyemo amafaranga rero uko bababaye barandusha ni ibintu bibabaje basomaho ubutumwa butatu noneho duhite tujya ku nkuru nyamukuru kuko irushanwa ryo twaribonye ni irushanwa ryari rikomeye muri sare ba bantu babangana gute baremerewe abantu audience kuza kureba amarushanwa abahuzuye kabisa hame azira uzanjyane na Jacobine kabisa azazama amakuru neza kwako Jacobi tugende nzakugirayo ntugire ikibazo wari uzi ko ngiye kubyanga ariko uyu munsi ntabwo ndi bubyange hari ibibazo ni byinshi mpaze mbwiye bitatu tumuhe bitatu kugira duhite tujya muri kontrole none byaje iki ubwa mbere ati hero nitwa Delecta Dana igikondo ari n'isano ndamwemera cyane mumbarize niba yarize mu gahozo Shalom cyangwa niba ahazi controller ni hashtag niho bomba ndasubiza urangije nshobora gusubiza ntabwo nize mu gahozo Shalom ariko ndahazi kubera ko ikigo nigagaho byari bituranye so twajyaga muri competition zo kuririmba no kubyina nyama niho zaberaga ni ibintu byiza twikomereze n'akandi kabazo Jacobine inda ariko ntabwo ari ikibazo ubwo turaba tuyisoma nyuma ati hello guys umunyarwanda kazerine sano ntabwo ari uwa mbere mu Rwanda gusa ahubwo ni ku mugabane wose kwa kenyine kwangu na piga saluti kabisa ubu ngo warakwemeje ikindi cya gatatu tugakomeza ati dukunda imana mose mperere Nyagatare Aline sano afite imyaka ingahe afite umugabo babana mfite imyaka 24 nta mugabo tubana mfite nta mukunzi se ese wowe ibyo ni ibiki asubije ibyo wamubajije ari cyaba ababashije gutyo kugira ngo abone nyine uburyo aza kwiteretera mwuka byawe murakoze uwundi kandi kabazo dusigaje ikibazo kimwe ati hello Jacobine and Braze ni Julius ndi Nyamirambo mutubarize umwanya yabaye anatubwira umuhanzi w'umuhungu yemera mu Rwanda umwanya nabaye ubwo ndumvaga ari mu ya okay nago batubwira imyanya gusa nsigaye muri 12 bari babasigaye liste ya abivuga ko hari abandi bavuyemo birukanwa kose wow sisi urumva ahubwo ni nk'umwanya ahubwo ubwo niba utari uwa mbere uwa kabiri nuko bimeze na ye nta kiki Aline reka twihute duhite turasa ku ntego dore ko inkuru imaze iminsi ni controller nyine nkuko hashtag zibivuga hose ahantu nanjye abantu bamaga ama DM amaga bashyizeho hashtag ya controller bomba indirimbo igezweho yawe wayise gute kugira ngo abantu noneho tubashyire muri mode y'aka kanya
ndirimbo igezweho yanjye nayise Controlla. Ni Controlla, Controlla. Yes. Controlla. Igitekerezo cyaje gute n'indirimbo nziza, n'indirimbo nziza ngiye maze iminsi nyumva no kuri repeat ahantu nyine hamwe ariko numva igihe kinini ndashaka kumenya rimwe. Igitekerezo cyaje gute umukunzi watubwiye ko nawe ufite se waririmbira gundi muntu wenda wabikubwiye uka iyo topic ari hari n'undi muntu cyangwa wabwira gashiri wenda boyfriend ntago bibushijwe umustar wese ashobora kugira umukunzi. Okay, ntago nigeze mbabwira ko nta mukunzi mfite nababwiye ko nta mugabo twala. Ah, okay. Iyo bigeze kuri aho umukunzi kumugira cyangwa kutamugira ndifata nta kintu njye mvuga kuri kamera kuyakora n'ubuzima bwanjye buri privé. So umuntu abo umustar ariko nanone akagira ubuzima bwe yatandukanye n'ubustar. So ndirimbo rero ntago nigeze nyihimbira umuntu uri specifique, nahimbye kugira ngo abantu bakundana cyangwa se n'abadakunda umuntu wese ukunda umuziki azayisangemo, cyane cyane abantu bakundana umwe ari kubwira undi ati nkontorora nyine nyiyoborera cyangwa se nawe reka nkuyobore kubera ko nkunda nkwizera cyo wankoresha cyose nta kibazo. Ah, okay. Indirimbo yakozwe nande audio video kuko nabonye kabisa harimo ibintu biri creative byinshi. Yakoretse wenda Trezor niba ifite araza kuyishyiramo. Eh, nubundi turaza kuyireba niba ndizera ko nubundi Trezor se ari indirimbo ya Linsano atagira se. Abazifite kabisa. Okay, audio yakozwe na David Pro wo muri Future Records, hanyuma video ikorwa na Papa Emil. Wow. Ni Papa Emil wakoze video. Cyane. Igitekerezo cya video cyangwa ndizera ko video ihari reka tubanze turebe video ya Linsano ahubwo nanye n'ibyo rero none none abantu ama idea araza kurushaho kwiyongera kuko ni ibintu tuzi kuri ba Bana Boy ni ibintu tuzi ku ba star batandukanye reka turakarimbo kandi ka Linsano gasanzwe then tuze turebe video none wo ri controller neza ni controller na narimbeshe ni controller reka tukarebe nkibutse kari the play kuri BTM TV reka turakarimbo ka Linsano tugaruke twihuta cyane noneho anatubwira byinshi kuri aka karirimbo namwe mu mubazi ibibazo kuko producer wa audio na video bose mukeneye kumenya aho byinshi cyane bitandukanye ndetse n'amakala zarimo tukamenya uburyo mwayakozemo dore ko covid yari meze nabi ese buri metero yigeze igizamo ko namanaga bagusunika reka turebe indirimbo yawe vite tugaruka Trezor. Ni copyright ya Linsano ya 2020 angaha ni umwaka agomba nyine kujyamo ibyishimo dore ko ari no mu marushanwa akomeye akaba ari umwe mu bantu bafite pass kwa kundi bazagenda bagakomeza dore ko abandi banatashye ubu ngubu banabyivanye n'ibya The Voice ubu nta nubwo bakibyibuka bategereje kuzareba bategereje indi wenda yindi myaka covid yararangiye cyangwa se bategereje kuzareba show nkatwe bose n'abafana nkatwe arumva ko ari sawa udatsinda The Voice yakutagera kurenda ntago bisobanuye ko umuntu atatera imbere kubera ko hari abantu benshi tuzi banagiyeyo mu myaka yashize ntibahindukire urabona hari umutipe witwa Gazma Wete ni umustar kabisa muri Congo yagiye muri The Voice y'ubushize ntibanahindukira nono nyine abwiramo kuri ntuze ya ariko oya nyine yarataramenyekana ariko ubu niwe mustar niwe muntu The Voice iri proud of ko yaba yarayitabiriye kabisa ariko rero nibyo yararirimbye ntihagira umuntu n'umwe aso ntago ari ngombwa kwitsira ari n'igihe yitsinda ari n'igihe no kugira babarira babarira wishuka abantu nta gihe umuntu atishimira intsinzi ya nibyo ariko nanone rero n'ubu niyo none Salim ko controller yasohotse ntukirimo se none hibaze noneho utwaye nka The Voice noneho kadukubita wenda itwa nka Dairema noneho ngabibaza ikintu cyabaho ni ukuvuga ngo ni byishimo mu bindi tu ntabwo rero wabyanga wibasuka ahubwo burya niba umuntu arimo nakomeza arwanya ninde se wanga intsinzi kabiri cyangwa abanyarwanda bavuga ngo kubyara wabyaje inka ni byishimo bihangane bazarebe nkatwe Aline reka twivugire kuri controller iyi ndirimbo imaze igihe kingana gute dore ko mbona iyi minsi navuga ko nkaho covid yari yatumye nta video shoot naki nta muntu amuvingaga kandi sohotse byo turi muri lockdown hari bura nk'iminsi ibiri cyangwa se tuzatangira nko ku wa mbere wenda ukayisohora nko ku wa gatanu sinzi nimba ibuka igihe wayisohoreye ariko ni nshya cyane imaze iminsi ine ngo ni urumva rero ni after one week tuvuye muri lockdown yasohotse ryari yakozwe igihe kingana gute yakozwe amasaha make cyane yaba ari ukuririmbwa yaba ari no gu video shoot ni ibintu bitigeze bitwara igihe kirekire ariko byatwaye imbaraga nyinshi cyane cyane special thanks ku bantu babiteguye harimo Papa Emil cyane cyane video kuko twagombye kubanza gusiga irangi nyine ahantu twakoreye kugira ngo tubashyire baradushaka so byatwaye nyine
igihe kitari kirekire cyane ariko byaragoranye mu gake. Bivuga ko n'umundi byabaruhije. Iyi COVID-19 ni wowe ntana effect ya gukubise se ziri negative ku buryo uvuga uti abantu muziki wanje wenda apana kuri The Voice kuko The Voice n'umundi uracyakomeza kukurimo na mahirwe yawe ariko ndavuga ku muziki ku banyarwanda muri rusange dore kari wa uririmbira cyane. Ya COVID-19 yarangiye nyine twese yaratwafectinze muri rusange yatumye nk'abantu twakoraga twaryaga twakoze tutakirya neza nkuko twaryaga mbere ariko nago ngiye bifata nka negativite cyane kubera ko nago nyine Imana bikora ku bushake nyine nizera ko Imana yemeye ko biba kugira ngo hagire ikintu kiba niba niba twagiraga ibyaha byinshi dusenge cyane ngiye ibintu byemera ko ari Imana yahannye abantu ko Imana ntabwo ari ingome ntabwo Imana itwanga ku buryo aba rasta ko bemeza ko twari dufite ibyaha byinshi ko ariyo mpamvu ese ubu byaragiye ubu ngubu dutangiye kwihana ni nayo mpamvu nubura ntabwo tunganya ibyaha na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Oya, USA hariyo ngo ibyaha byinshi cyane niyo mpamvu COVID iri guhitana ibintu abihumbi by'abagapfa ariko mu Rwanda kwa gusenga no kwizera Imana ubu ngubu hari abantu tuba tumaze nk'icyumweru tutarya twiyiriza tukarya nka nimugoroba abasilamu bari muri Ramazan urabyumva muri Amerika nta basilamu baba yose hariyo umusilamu umwe ku ijana usengera twikomereze ratasha turongera turebe ubutumwa bwa rimwe butatu mu gihe tukimufite ego tujya turiho ubutumwa bwe ariko reka ubu ngubu tubanze tumubaza kandi kandi Aline ni ukuvuga ngo umuntu aguhitishijemo gukorera kuko nabonye kurimba mu ndimi nyinshi gukorera umuziki wawe mu Rwanda urukumva ukahaguma ugatanga ibikorwa byawe bikaba international cyangwa se ukawukorera wenda muri Amerika cyangwa se amahanga ushaka ugaha ibikorwa byawe isi yose n'u Rwanda wahitamo iki nahitamo of course gukorera muri Amerika nka ibikorwa byanjye isi yose n'u Rwanda rurimo kabisa nahitamo kabisa kubera impamvu nuko yako mu Rwanda umuziki ntago uratera imbere ntago uri mu kintu wavuga ko music industry ntago wavuga ko uri muri industries zimirijwe imbere mu muri yaba ari muri economy y'u Rwanda yaba ari no muri vie sociale y'u Rwanda usanga bimirije imbere cyane ibindi bintu bitari mu muziki kandi ugasanga nk'abanyamuziki twebwe turi kubigenderamo cyane ugasanga umunyamuziki ntagahawa agaciro nka umuntu ukora muri nyine umuntu ukora muri banke wenda cyangwa muri banke ya ugasanga cyane cyane noneho ku bagore cyangwa abakobwa ugasanga badufiteho reputation mbi ntabwo badufata nk'abanyamwuga basanzwe nk'uko wafata umushoferi ugasanga umunyamuziki ukumva ko ni ikirara swat cyangwa se niba yari umustari ukumva ngo yaragafashe ngo ni umukire w'umuherwe nyine badufiteho reputation itandukanye niba bafite ku bandi so ngewe rero I prefer kujya gukorera umuziki aho wateye imbere hanyuma ibyo mbonye nkabizana nkabisangiza bavandimwe banjye abanyarwanda muri rusange kugira ngo nanjye ndebe ko nashyiraho ibuye noneho ibyo ngibyo ndi kuvuga ngo music industry ntabwo iteye imbere ku buryo naza n'ubwo bumenyi n'ubundi nanjye nkashyiraho ibuye kugira ngo tugende tuzamura itere imbere kurushaho. Voilà. Ok. Reka twirebere ku butumwa jya ku butumwa butatu twihuta cyane dore ko umwanya waducitsemo. Ati hi bimeze bite mu dusuhuriza Aline sano mutubarize ngo nihe nama yagira abakobwa bakitinya bakitinya bakagaragaza impano zabo ni mu Rungiani Kayonza cyo ni kibazo cya mbere ariko n'ubundi yanditse bibiri reka tubisome ati ni ukubera iki indirimbo ze zose iyo itangiye akunda kwivuga kila kitu na glyph sinabwo byumva ikintu nagira minama abakobwa bakitinya bafite impano nababwira ngo tekereza ku kintu gituma utekereza kuririmba si ibyo niba witinya ese ni ukubera icyo utekereza ko ushaka kuba umuririmbyi icyo kintu cyonyine kizatuma urekeraho kwitinya niba ari cyiza of course kuko ntabwo ikintu kibi cyatuma utekereza icyiza kandi nzi neza ko umuziki ari ikintu cyiza nutekereza rero ngo ndashaka kujya mu muziki kugira ngo mbona amafaranga ndashaka kujya mu muziki kugira ngo nshenjinge imyumvire y'umuryango wanjye kugira ngo nongere nzamure iterambere ry'abakobwa mu muziki so ibyo bintu byose bizatuma ubwoba bugenda bukuvamo hanyuma umenye ko ushoboye dufata amahirwe twahawe na Leta yacu tuyabyaza umusaruro so kuko ni nayo mpamvu bayaduhaye ikindi cya kabiri impamvu nkunda kwivuga mu ndirimbo zanjye ni ukubera ko
ni brand indirimbo yanjye ibigomba kuba irimo izina ryanjye cyane cyane igitangira. Hano hari noneho message irimo ibibazo nk'icu. Turakira kimwe. Bisome byose. Soma kimwe. Okay, ubwo reka nyihorere. Cyangwa oya niba ari byinshi niba ari ibibazo byinshi. Ni muri message imwe. Yanditse ati mbariza Rine Sano aho yakwiye igitekerezo cyo kujya muri muzika. Ese ishusho y'umuziki nyarwanda yibona ate? Mbere yo kuza mu muziki na nyuma wugezemo yumva ashaka kugera ku ruhe rwego cyangwa afite izihe nzozi muri industry ya muzika. Yinde role model we. Ese yigeze yumva hari igihe yari ku muziki nabaye bahanzi bo mu Rwanda yumva yakorana nabo collab. Okay, nago byibuka neza ko nari nasubiza ibyo niba kuranyibutsa. Yego. First of all, igitekerezo cyo kuza mu muziki nakigeze muri 2010 aho narimbaga muri korali. So minyine mpita numva ko ubuzima bwanjye bwose buzaba mu muziki gusa sinari nzi ko nzaba muri wide range of music. Numvaga nzaba umunyamuziki wa gospel kubera nari ndi muri korali, ariko uko nagiye ndushaho guhura n'abantu benshi kugira ibitekerezo byinshi niko nagize igitekerezo cyo gutangira umuziki. So noneho cyo gukora career solo yanjye nakigeze mu 2016, hanyuma ntangira gukora umuziki nyabyo muri 2018. Hanyuma role model wanjye mu Rwanda ni Cecile Kayirebwa hamwe na Kamariza. Impamvu ni ukubera ko barinze bakura bagikora umuziki kandi wumva ari umwimerere kandi nanjye nizo nzozi zanjye. Hanyuma hanze y'u Rwanda muri Afurika yitwa Angelique Kidjo, nawe ni impamvu zimwe numva nshatse kuzamera nawe kuko aturuka mu muryango ukennye kimwe nanjye, aturuka mu gihugu gikennye kimwe nanjye, kandi aho ari ubu ngubu niho nanjye nifuza kuzagera gutsinda za Grammy Award kandi akajyana umuziki wa Afurika ku isi yose. Hey, ikindi hari ibyo yabajije mango, hari igihe wigeze wumva wari ku muziki? Like sometimes mba numva biri hafi, ariko cyane cyane numva nareka ni gukora indirimbo zanjye, cyane cyane iyo nzikoze zimwe na zimwe nkabona ntago zitembera uko nabyifuzaga, kandi mbona nashoyemo amafaranga kandi hari byinshi nigomwe kugira ngo kandi nayabonye ngoye. So umva nkavuga sundu wabireka nkikomereza gukora live music n'ubundi ari inyungura ari guhagaciri karenzeho nayimpagaciri. Why am I even stressing? Ariko nkahita nibuka ko ningira imyaka 35 ntazaba nkikora live music ahubwo nzaba naratunzwe n'ibyo nakoze, nzaba ndi gutungwa n'ibyo nakoze. Let me do this. Kabisa. Ibibazo by'abantu ni byinshi, reka tube tubiretse kuko baracyakubaza kandi natwe turagukeneye. Hari ibibazo byinshi biba birimo biza, ariko hari icyifuzo cy'umuntu ngo niba bishoboka wamubwira ibijyanye n'imyambarire yawe ngo byagwagaza ngahe. Ariko ubanza byabaye byiza abana byaryoshye kabisa, byaryoshye byatari. Okay, ikote ni mama wanjye wari impaye muri cadeau kuri anniversaire yanjye umwaka ushize. Aka gapira nakaguze ni bari 2011 ni bari na 2000 hano mu mujyi kwa Ruhangura. Ipantaro nayiguze, ipantaro se sigusigura 8,000 cyangwa 7,000 nibuka neza. Timba nabivuze mbere, ingofero n'ibigura 10,000 ntago mbyibuka barabivuzeahungahungatera n'umukandara yose wateranye ukumva kabisa nagerageze iteranyirize araza kubimenya. Alinsano, reka tugushimire cyane, ariko ntago wagenda utabwiye abantu social media zawe ndetse controller bayireba hehe abayishaka, dore ko abakunzi bawe ari benshi ndetse ugiye gusaba abanyarwanda muri season turimo uyu mwaka. Okay, social media nkoresha ni Alinsano, ALYN cyangwa se AL ndende ya N Sano, nyine nkuko mwumva Sano hose, yaba ari kuri Twitter, Instagram, Facebook page na YouTube channel yanjye, byose ni Alain Sano nkuko mbivuze. Hanyuma nk'abantu batasubijwe ibibazo, nkunda kujya mu ma interview kubera umwanya uri limited, situbona uko dusubiza. Ya muze kumbwira niba mukeneye ko nakora live kuri Instagram yanjye, hanyuma mukaza mukambaza ibibazo byose mwifuza, ibyo nshoboye nkabibasubiza. Hanyuma mfite indirimbo hanze ari nacyo cyanzanye ku MTN kuyibazanira, yitwa Controller. Iri hanze ku mateleviziyo yose no ku maradiyo yose yo mu Rwanda no kuri YouTube channel yanjye. Ndabasabye munshyigikire nk'abanyarwanda,
biteza umuziki nyarwanda imbere cyane cyane umuziki w'igitsina gore murakoze cyane. Wow. Kabisa. Nakana kacho keza ari nurakoze cyane ndizera ko ibikorwa bikiza kuko hari giye wadusezeranya nka cyagiye ugahita usubira muri The Voice tukakubura ameza akabatatu cyangwa impamvu natinze gusohora indirimbo nuko na nyine nagiye muri The Voice kandi ntago nagiye yonzi ko bitemewe guhita usohora indirimbo so nagiye yonzi ko nzahita nsohora indirimbo ndiyo ariko mpita nsinya kontra ko kanya biba ngombwa ko ntayisohora mumbabarire naratinze ariko impamvu mwarayibonye kandi nizere ko mwishimiye kubona ama performances yanjye muri The Voice ntago bizongera kabisa indirimbo zo ni nyinshi nyinshi urumva izo ntasohoye muri ano mezi atanu yose kabisa yego bitanze bakabisa eba aha reka dutegereze ndizera ko uzajya ugenda nyine utwa updating gake gake ni karibu kandi anytime Jacobine nta kintu wabaza mu minsi wacu uno musa aye byo namubajije birahagije nanye ndaza kujya ha abandi bajya ya live ndaba mpari kuko amasaha yatugendanye n'ubundi ari bikomeye wakoze kuza anineza reka tubashimire abo twabanye mwese kuva ku isaha 12 kugeza aha ngaha tugejeje turi kumwe ku munsi w'ejo ejo azaba ari ku wa kane murabyibuka ko tuba dufite top 5 ibimeze neza ndetse aha ngaha tukazaba turi kumwe na DJ nk'ibisanzwe iteka ryose rero ntuzaveho saa 12 uzaba uri tayari reka nkurarikire gahunda za BTN zigiye gukurikiraho ya Liblaise na Jacobine muri The Play aha ngaha twari kumwe na Aline Sano akaririmbo ke kagiye guhita gakurikiraho n'akaririmbo gashya bita Controller karebe kagushimishe ndetse kakugushe neza uno mugoroba Trésor.